dufite urubyiruko ruturusha ingufu mu kurwana no mu gukoresha intwaro urubyiruko bagenzi babo bari gukoresha hano hakurya icyo kintu urubyiruko rwacu rugomba kukitondera reka ba urugero rutoya cyane Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo avuga ngo nta kibazo afitanye n'abaturage b'u Rwanda ngo ikibazo agifitanye na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ngo kandi azafasha uwo ari we wese uzashaka kuvanaho ubutegetsi buri mu Rwanda imfashanyo azashaka azayimuha niba hakurya hano bashobora kubwira urubyiruko ibintu nk'ibyo mukicara mugatimaza mugatuze mukabyumva bigahita mukabyihorera murageramiwe wa mugani wa Burundi ibyo bintu nuko byitondera ntimukabone ingabo z'u Rwanda zikora akazi kazo ko kurara rwa ntambi ziturinze zirasana zigera gute zabigeraho mukavuga ngo byarangiye amahoro arahari nta kibazo hari indi ntambara y'umunwa intambara ya communication abantu ba mbere bagomba kwirwana n'urubyiruko kuko naho ibera intwaro zikoreshwa nimwe ba mbere aka kantu gatoya umupaka mutoya ari wabateje ikibazo icya mbere bakoze ni iki bafuse uwitwa umututsi kuri karte etnike y'igihugu babyeyi cyangwa ikimubwira muti twagerageje ariko twabuze icyo gukoresha ikindi ni amakuru reka noneho tuyabahe amakuru mvugira ahangaha nayo tuba dufitiye ibimenyetso bifatika bivuze ngo uyasubiyemo nushaka kuvuga ngo umuvugizi wungirije wa guverinoma cyangwa se mukuru arinda cyangwa se aremuko ibyo munyita byose ndemera mupfa kuyakwirakwiza nimutu yakwirakwiza nk'uko abandi babigenza turagowe na bya bindi twari twishimiye ko ingabo ziturinze nta kibazo dufite tuba tumeze nk'aho turi kuziterana reka dufate urugero rundi rumwe rushobora kuva muri iyo ntambara y'umunwa rudashobora kuva muri iyo ntambara y'amasasu ni ugusubiramo ibintu bimwe u Rwanda rufasha M23 u Rwanda rutera Congo u Rwanda rwiba Congo nayo magambo atatu gusa mu gitondo saa yine saa sita saa munani nimugoroba bigeraho bikajya mu mitwe y'abantu bakavuga bati ariko kwera gahugu ubundi bagafatira ibihano si byo bari gusaba se bamara kudufatira ibihano ugasanga na za ngabo zacu zari ziturinze kubera n'ubushobozi zari zifite nazo zitangiye kugira ibibazo biturutse ku ntambara ya communication ku ntambara y'umunwa twihoriye urubyiruko rero ndaza kubyibandaho ndaza kubigarukaho iyo ntambara turabasaba ko muyirwana kuva igihe muzaba mubonye amakuru cyangwa se tubabwiyeho mugomba kuyavana nitubaha amakuru cyangwa se tubabwiyeho mugomba kuyavana ntimuyakoreshe ejo ingaruka niziba cyane cyane n'ahangaha turi ngira ngo iyo batangiye guhungabanya umutekano abo minisitiri atubwiye akenshi bahera hano barasa hano muri kano gace batera hano muri Musanze baramutse bagize imana bakahafata ubwo bakomeza bamwe baganira rubava abandi bazi Kigali kandi ntago bahitamo bakwahuranya mu Kinyarwanda nizere ko muzi icyo bita kwahuranya bivuga iyo wahuranyije nta kintu usiga nongere bivuge iyo wahuranyije nta kintu usiga ati rero nyuma y'imyaka 29 bimeze bite mu Rwanda ndahavuga gatoya kuko ndashaka ko tuvuga mu karere niho hateye impungenge kandi ibyo tuvuga mu karere ikibabaje nuko byaturutse hano mu Rwanda nta wahakana yuko inzira turimo y'ubumwe inzira turimo y'ubwiyunge tuvuye muri genocide yakorewe abatutsi muri 1994 inzira turimo ni nziza ariko tugomba guhora dukanuye ni nziza ariko ntabwo turageraho tujya ariko nibura turatekanye amahoro arahari ibipimo bajya bibabwira birebana n'ubumwe n'ubwiyunge by'abanyarwanda biri hejuru ibyo byose bigatuma tugera gute dutera imbere tujya imbere mu majyambere turabibona si ngombwa kubitindaho yewe no mu makuru muzabyumve
ntago bajya batubwira ngo iyo batangiye kutubwira ngo umwana yavutse undi yabatijwe radio twazifunga ariko batubwira ngo igisasu cyaturitse angaho cyangwa umutingitisha abantu abangaho turazifungura reka tujye kuri ibyo rero bitureba dufungura amatwi twumve mu Rwanda ni byiza ariko si mu karere bimeze bite ministre amaze kubabwira amavu n'amavuko yuko byagenze abantu intambara irarangiye genocide irahagaritswe abantu barahunze miliyoni imwe ebyiri bamwe bagiye Tanzania kuko naho hagiye ngira ngo Tanzania na DRC niho hagiye abantu benshi ese kuki abo muri Tanzania bagiyeyo ari benshi ntibatindeyo kandi ntabe ikibazo nuko bageze ku mupaka intwaro bazisigaho ngaho iyo umuntu ahunze niko bigenda n'amasezerano mpuzamahanga twasinye bageze ku mupaka babajyana kure y'umupaka mu nkambi bashyizeho ndetse n'abakiriya bagiye Burundi niko byagenze banagarutse vuba 1996 bari bagarutse niyo mpamvu ushobora kwibaza uti kuki Benako Ngara izo ni izo muri Tanzania zagiyemo abantu benshi uyu munsi nta kibazo gihari ariko muri Congo bagiye bambuka umupaka bambukana intwaro yabibasobanuriye kuva ku mbunda ntoya kujya ku gifara batujwe kure oya ni mu birometero 10, 8, 15 ibyo ngibyo birabujijwe mu masezerano mpuzamahanga u Rwanda rwasinye n'icyo gihe Zaire yari yarasinye baratuye batuye mu makomini babagamo uko byari bimeze mu Rwanda niba rero utuye muri komini babagamo niba ugumye muri serivisi izabashije gukomeza iza amafaranga iza passport izingabo yabibabwiye utuye hafi y'umupaka uri muri ntago wenda wimukanye inzu yawe ariko uri muri structure cyangwa uri mu kintu gituma wumva utekanye nta kintu kizatuma uhindura ingengabitekerezo ureba hakurya iwanyu ariko uri uyu musozi ukabuhareba ntibibaho ariko bakugenye mu kilometero 150 utakihareba utakiyatekereza uratuza ukiyestera muri sosiyete ugahinga ugashyingirwa uganatangira no kuvuga ariko nzataha nti ariko iyo uri hafi uvuga ko uzataha urwana cyane cyane yuko intwaro bajyanye babashije no kubona izindi binyuze yabibabwiye hari abanyamahanga baje kubafasha hari zawo nije zaje gukora akazi aho hose bakomeza kubona intwaro gikuru muri byose ubuyobozi bw'icyo gihugu ari ushobora kubafasha ari ibikorwa ukoze cyangwa se ukabafasha ubihorera ngo bo bakore icyo bashaka muzajya muri za rusheshe muzabibona aho abasirikare bimwe bageze bakavuga bati nta kuvanga abasirikare n'abasivili bakagenda ahantu bagafata imisozi n'amahegitari bagashinga ikigo cya gisirikare n'abasirikare bakivangura abaturage kwabo abasirikare kwabo ariko bagakomeza njyewe murambo barira ntabwo nzi uko bisumba na batayo peloton n'ibiki division ariko ibyo bintu bakabikora yanabasobanurire ko mu buyobozi G1 G2 byarakomeje kugeza kuri G4 ibyo ngibyo nibyo byatumye ingengabitekerezo bimukanye isugira yaje gusagambite yasagambye kubera yuko mu moko bahasanze harimo asa ahuye nayo bimukanye harabaho tubasanzeyo babasanzeyo harabatutsi babasanzeyo babasanzeyo bavuga ikinyarwanda nkabo yego murumva koroshya icyo kintu ukuntu gishobora koroshya ingengabitekerezo mbi cyangwa nziza ikibabaje nuko inziza nako imbi yaraganje barabanza bumvisha abari aho ngaho bati niba hari abatutsi basanze abanande abaho ayo moko sinyazi yaho turayumva ariko haramwe yumvise ingengabitekerezo bimukanye bahuka mu bandi nkuko ingaruka ya mbere impunzi za mbere muri 1996 zari zigeze hano zimwe ziracyahari z'abanyekongo bazira uko bavutse bazira ururimi bavuga baziraho bakomotse tuzi impamvu bariyo amateka abazungu baricaye bakase imipaka bamwe baragiye abazungu bamwe bati nimucunge u Rwanda nk'ububirigi
mucungu rwanda no burundi bashyizo za kontwari zo gutwara abanyarwanda bajya guhinga bajya gukora mu birombe hari abagiye bahunze ayo mateka yose niyo yatumye hari abanyarwanda bajya hakurya ndetse bagezeyo amategeko yaho abaha ubwene igihugu bahinduka abakongomani ariko kuba uhindutse umukongomani ntibikubuza gukomeza kuvukenwa n'icyagumana umuco wawe cyane cyane ko nandi moko hari ariko bimeze bamwe bavuga ururimi rwabo bafite imico yabo ariko ntibabuza muri rusange ko abakongomani icyo kintu rero cyo kuba baragiye basanga moko asa nayo abahano bimukanye n'ururimi n'umuco byarafashije mu gukwirakwiza iyo ngengabitekerezo natangiye mvuga ko hano mu Rwanda dushobora kwishimira ko aho tugeze igabanyutse kandi ku rugero rwo hejuru ariko tutagomba gusinzira hari aho yari itangiye ese byaje kugenda bite reka tubihuze n'ibiba uyu munsi mu kanya mbabwiye ko impunzi za mbere zaje muri 1996 uyu munsi kubirebana n'impunzi kubirebana n'ibyemezo byafatiwe Nairobi rimwe Nairobi kabiri na Rwanda kuri icyo kibazo cy'impunzi kuri iyo ngaruka ya mbere ishingiye ku ntambara vuye hano ishingiye kuri genocide yakorewe hano ishingiye ku ngengabitekerezo yimukiye hariya byagenze bite u Rwanda rwakunze kuvuga ikibazo cy'impunzi ariko nticyitabweho mu manama atandukanye ariko rukabivuga ejo bundi president republika turi mu nteko banza byari mwirahira avuga ijambo mu gitondo ni RFI yabibanje iravuga ngo president republika yavuze ko atazongera kwakira impunzi ko ndetse n'abahari bongera ko n'abahari bagiye kubirukana impamvu babivuze gutyo nuko bafashe interuro rimwe bayivana mu nteruro nyinshi yari yavuze interuro rimwe ushobora kwivugisha icyo ushaka ngewe nari mpari abivuga reka mbabwire uko yabivuze ariko ndasaba yuko urubyiruko rubisubiremo niyo disikuru niyo bayisaba twarayandukuye mu kinyarwanda turayandukura mu gifaransa turayandukura mu cyongereza muyisabe muyisome mujye muvuga ibintu uko byari bimeze kuri context yaravuze ati yabanje kubwira abanyamahanga b'ambasaderi bari bahari ati muzi uko ikibazo giteye gituma impunzi ziza murabizi ati natwe nk'abanyarwanda nanye nk'umuyobozi ndabizi abanyekongo barabizi niba twese tubizi tugakomeza kubyirengagiza zigakomeza zikaza sinagakwiye gukomeza kubyakira njyenyine nuko yavuze niba tuzi impamvu twese u Rwanda ntirukwiye gukomeza kwikorera uwo mugogoro rwonyine ariko baravuga ngo aravuze ngo ntagazongera kwikorera icyo kibazo nuko mu gitondo babisohoye ntegereza ko abenshi babyumvise babyemera gutyo ariko icyiza nuko mu gitondo impunzi zakomeje kuza turazakira kugeza no twubatse inkabishya nta mpunzi birukanye ibyo rero byarakomeje bituma tugeze muri Rwanda noneho cya kibazo cy'impunzi cyandikwamo mu myanzuro bafashe hari umwanzuro wavuze bati iki kibazo cy'impunzi kigomba kwigwa hagashaka impamvu kibaho igashakirwa igisubizo abantu bagasubira mu byabo Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uwo mwanzuro awushyiraho umukono ariko bakiva Rwanda ikintu bashyize imbere ni iki ni ukuvuga ko u Rwanda rwaje ruhagarariye M23 ndababwiza ukuri inama se nayigiyemo umwanzuro numvise Kongo ibivuze ntarasoma imyanzuro ndavuga nti ariko wa mugani ibyo bintu ko byagenze koko urumva babashije kugushyiramo gushidikanya uzi neza yuko icyo kintu kitigeze kigwaho turasoma dusanga ntaho bavuze ko u Rwanda rwaje ruhagarariye M23 ariko ministre wa communication akaba n'umuvugizi wa guverinoma n'icyo kintu yise yamamaza hanze hashize iminsi ibiri maze kubabwira yuko perezida wa Kongo yari yemeye yuko ikibazo cy'impunzi noneho gihari ministre we wa communication nako cyangwa wa urubyiruko niba ntibeshye ubwo nukuza kuverifia cyangwa w'amashuri ajya ku maradiyo no kuri za rezo sosiyo aravuga ngo nta munyekongo nyawe wahungira mu Rwanda yarashingiye kuba ibirunga byarigeze kuruka bamwe bahungira muri Kongo hagati abandi baza mu Rwanda ati nta munyekongo nyawe
murugwe gurugwa mategeko niba ntangiye kuvuga ngo nta munye kongo nyawe ntangiye kuvangura no kuvuga abantu bambuye nationalité bari bafite cyangwa se mu yandi magambo nta munye kongo wahungiye mu Rwanda nta munzi zihari barazihakanye umu ministre ahakanye impunzi president we yaraye abisinyiye murumva ko kwivuguruzanya kurimo president we amurekeye muri gouvernement nta nagasopa muhaye yamuvuguruje abantu yabambuye ubwene gihugu cyangwa se yemeje ko nta munzi zihari aba president batanu barindwa umunani bateranye bakabishyiraho umukono ariko president arabyihuriye bivuze ngo iyo president agiye gusinya ni ibyanyura rureshwa ubundi akagombye kuvuga ati mvira muri gouvernement kuko ibintu twarabisinye nta mpamvu yo kumvuguruza ubihakana ministre uyu munsi aracyari muri gouvernement niba mwebwe nk'urubyiruko icyo kintu mutagifashe mukavuga muti mu mwanzuro ni intero rimwe cyangwa ebyiri bavuze yuko hagomba kwiga ikibazo cy'impunzi hagashaka impamvu izo mpunzi zabayeho perezida wa Kongo yarabisinye ariko nimwumva ibyo ministre we yavuze ni mutabisobanura bo bazakomeza kuvuga u Rwanda ruratera u Rwanda rufasha M23 u Rwanda ruriba bajya kubivugira hehe iburayi mu bihugu bikomeye nabyo bashatse kurangara kuko ntago wavuga ko batazi gusoma ntago wavuga ko izo resolution batazizi bashobora kubyitwaza kuko twicecekiye bakaduca mu myanya intoki bakaduca muri humye bakatumenagura ibyo bintu mugomba kubyitondera icya kabiri ukumva abasirikare bayobora izi zone za etat de siège bagiye ku maradiyo bari hanukiriye ngo nta mpunzi zihari ngo buriya bahunga n'abatretre n'abagambanye ni guverinoma y'u Rwanda iba yaje kubashuka ikabavana mu gihugu cyabo ikabajyana mu nkambi hano mu Rwanda ibyo mu Kinyarwanda byo babyita gushinyagura kumva yuko umuntu niyo yaba ari umukene akeneye mu bye iwabo mu gihugu cye ushobora kumushuka ukamuzana mu ihema mu nkambi aza gutega amaboko ngo bamuhe icyo kurya kandi wenda n'ubundi wenda yahingaga akeza akabasha kubaho abasirikare bekuru bakabivuga bigaca kuri ayo maradiyo ministre yatubwiye RFI BBC ntagira umuntu numwe ubasha kubivuguruza ntagire n'umuntu numwe uvuga uti ko abasirikare batangiye kuvuguruza n'umukuru w'igihugu cyabo ibyo ngibyo turabyumva turabifite turabyarujistira tukabibika ariko ni ngombwa yuko urubyiruko rubyumva rukumva yuko hari abasirikare bavuguruza president republika niba atabakuyeho ni ukuvuga ko nawe abyumva kimwe nabo ni ukuvuga ko ibyo yasinye n'abandi bakuru b'ibihugu ntacyo bimubwiye iyo ni imwe mu ngaruka irebana n'abaturage bari muri kariya karere bahunze bazira nibyo koko hari intambara ariko intambara ishingiye ku moko ishingiye koho ururimi bavuga ishingiye aho baturutse ejo bundi mwarabyumvise ministre wa communication akaba n'umuvugizi wa gouvernement niba ari pression cyangwa yabagiyeho nyinshi ati noneho ikibazo cy'impunzi oya ntabwo bavuze ko tujye kukemura impunzi tujye kuzicyura yongeraho kugira ngo u Rwanda rubure impamvu rwitwaza abantu ntabwo ugiye kubacyura kubera ko bakunze abantu ntabwo ugiye kubacyura ko ari bene wanyu ugiye kubacyura gusa mu nyungu za politiki ngo u Rwanda rubure icyo rwitwaza ibyo nabyo ni ukubeshya ntabwo mugomba gutinya kubivuga impamvu mvuga ko ari ukubeshya ni ukubera iki iyo aza kuvuga ati tugiye kwiga ikibazo cyatumye impunzi zihunga nigikemuka tuzicyure icyo gihe yari kuba akemuye ikibazo koko ariko yaravuze ngo tujye gukemura impunzi kugira ngo u Rwanda rubure impamvu ntabwo bakunze u Rwanda rurabakoresha reka nanjye mbakoreshe muri ubwo buryo nini ikimenyimenyi ni ikihe ko yabeshyaga amezi ibyumweru bibaye bibiri ibyumweru bibaye bitatu kwezi kujya gushira mwarimu wabone se hari icyo bari bakora kwari ukugira ngo agire abo acubya wenda bababazaga batari kuko noneho turabona ikibazo cy'impunzi u Rwanda ruravuga ko hari abantu barenze 180 abari muri Kenya burya baruta bari hano abari Uganda baruta bari hano ntimuzumva na rimwe
umuyobozi wa Kongo yahagurutse ngo ajye kubasura aho baba ari hose ngo abahumurize nkuko twabonye ejo bundi ubuyobozi bw'u Burundi abayobozi bakuru babikora baza gusura impunzi zabo hano bakaganira bakazihumuriza ntayo batwaye ku ngufu uwuhawe amakuru ashatse aragenda uwumva atekanye aragenda ariko mwumve Kongo ibyo ikora iyo rero ni ingaruka ya mbere yaturutse kuri izo ku ntambara yabereye hano kuri jenoside yabereye hano kubambutse bakagenda bakajyana ingengabitekerezo bakayikwirakwiza uyu munsi mwitonde kuba hano navuze yuko biri mu nzira nziza hariya hakurya y'umupaka ntago biri mu nzira nziza mukanya babwiye yuko na mu wungiri nako umunya wungije umunyamanga mukuru cyangwa oya intumwa yihariye intumwa yihariye kubishinzwe kubirebana na jenoside muri nasizoni amaze gukora amatangazo abiri murebe ya ntambara nabwiye turwana mwigeze mwumva hari itangazamakuru rikomeye ku isi rivuga riti karabaye rigakoma karuru bati hari umuntu ubishinzwe mu muryango w'abibumbye uri kuvuga ko hashobora kuba jenoside yari rikoze mu kwezi kwa 11 rihita gutyo rirahita mu kwa mbere yongera irindi none havuga n'undi mutwe ntabwo ari M23 ni Codeco avuga ibyobo basanzemo imirambo avuga imibare y'abantu banyerejwe avuga imibare y'abantu bapfuye ntago itangazamakuru mpuzamahanga ryabivuze mwebwe urubyiruko ruri hano niba muri igihumbi ibyo bintu mukabishyira kuri Twitter mukavuga muti uwo mudamu yabivuze cyangwa uwo mugabo yabivuze ibitangazamakuru bikabibona ko hari abantu igihumbi babivuze bazabuburije kubivuga cyane cyane ko mubivuga mufite aho mubikuye ariko ndahamya ko wenda mutari muzi n'iryo tangazo hano nyamara rirahari ni Nations Unies ni umuryango w'abibumbye ubivuga ni ukuvuga ngo uranavuga ibindi bintu bishobora gutuma tunavuga tutari ko kuki muvuga gusa M23 n'u Rwanda niba bavuze ngo muri turi simpazi ariko mpimajinye cyangwa ndiyo ku ikarita mbona ko ari kure y'umupaka hano bakavuga umutwe witwa Codeco bakavuga umutwe witwa ADF ubwo Codeco ni lokare ADF ni umutwe w'umunyamahanga ba ADF igaturitse ibisasu mu kiriziya ikabyigamba ubwo nayo ifite ahantu yafashe ifite ahantu isoresha ifite agahugu mu kandi ariko bavuga M23 bigasakara isi yose mukicicikira murahimande nitwe twihima iyo bavuze M23 ngo mu burasirazuba bwa Kongo nanjye ntaratangira kujya kureba ku ikarita kandi nize geography numvaga ko M23 iri mu burasirazuba bwa Kongo hose turebye ku ikarita dusanga uburasirazuba bwa Kongo bufite kilometero kare 178,000 kimwe cya gatatu cy'igihugu ndabaza ni munyereke aho hantu bavuga bunagana na hehe hari M23 dusanga hafite kilometero kare hagati y'ibihumbi bitanu n'ibihumbi bitandatu ni ukuvuga ngo hasigaye izindi kilometero kare 175,000 M23 idakandagiramo ariko iyo bavuze n'abazungu bakavuga iyo ibinyamakuru ugira ngo M23 iri muri kilometero kare 178,000 ko mujijutse ibyo bintu nimudafata agakarita ngo mugashyire kuri Twitter mubisobanure bizagenda gute ni twebwe bizagaruka ubwo nari ntandukiriye gatoya ariko nagira ngo mbumvishe yuko kuri iyo ngaruka ya mbere mwumvise icyo Perezida wa Repubulika ya Kongo yasinyiye ariko mwumvise icyo abo akorana nabo ministre abasirikare bakuru undi mu ministre wa communication icyo bavuze nyuma amaze gusinya ni ikimuvuguruza ariko nawe ntacyo yabatwaye nta n'agasopo yabahaye baracyari kumwe muri guverinoma ubwo rero mwumve yuko reka mbyite umukino baba bakina ari ukugira ngo batanababwe bati wenda mwanze no kujya mu nama byagaragara nabi ariko ngiyemo ndabisinya ariko ni ibipapuro ngira ngo iyo mvugo yigeze na kuvugwa hano mu Rwanda ni ibipapuro twasinye byavugiwe ndumva navugiwe hano batanga ibisobanuro banavuga bati turazamanuka ayo mateka arahari minisitiri yakomejemo reka noneho tujye kuri kurebana n'abayobozi ba Kongo na FDLR
FDLC na nanzo kujya mu mateka nko ministere yavuze bagize amazina menshi RDL birahinduka mpaka bizalire n'ibiki byose mpaka bigeze kuri FDL tubigemo twatinda bigatuma tutavuga ibyo FDL mwumva ko ihari hari abajya bitwaza cyangwa se banambaza ngo afandika barebe yigeze kuvuga yuko ngo batamara iminota 5 baje hano binjiye hari umunyamakuru wimbajije namubwira nti kugira ngo bahungabanye umutekano w'u Rwanda ntago ari ngombwa kuba bari ku mutaka bw'u Rwanda urugero twararubonye mu minsi ishize muri 2019 barataye birinjira hano bica abantu barasenya ariko umwaka ushize mu kwa gatatu mu kwa gatanu mu kwa gatandatu barashe ibisasu hano batambutse umupaka bagakoresha amaradiyo yabo hano bakabumva abasirikare bafite kubumvana ku maradiyo yabo ati mumbura barasesha n'abasirikare bakuru babyumve na Kagame abyumve abona ko ari abakongomani bavuga gutyo ubwo se bavuga yuko niba ibyo ngibyo biba FDL ntayihari reka turebe icyo abako abayobozi kandi ndabasaba ko mubisubiramo mubikwirakwiza biri kuri Twitter nabishyizeho niyo mutazaho biri mugeho mwiyaboneshe niba ari kuyabo sinzi uko babyita mujye mu nkurikire mubi retweet namwe icyo nyezi nuko mubikora president republika aratangiye ati imbere y'abanyamakuru ba RFI na France 24 bamubajije ku kibazo cya FDL ati yewe atabo bantu na abantu b'amabandi na abantu batega abantu ku muhanda nta ideoloji bakigira iyo gufata ubutegetsi nta ideoloji bakigira yivangura n'ibiki n'abantu bimbwa bibereye aho ngaho ati n'ikimenyimenyi nibo bishe ambasaderi w'Ubutaliyani barakibashinje ntavuze niba arankete zabaye ariko nuko yavuze kugira ngo gusaba pobye wumve ko bahari ariko ari abantu baraho ngaho arabivuze ku maradiyo mpuzamahanga akomeye RFI na France 24 iyo niyo pozisiyo ya perezida wa repubulika hanyuma ejo bundi ku munsi wa radio ministre wa w'ububanyi n'amahanga akaba na ministre wungirije w'intebe ari kumwe na ministre wa communication muyaya akaba na ministre n'umuvugizi umwe aratangira ati ubwo ni umukuru mperaho n'uyu ministre w'ububanyi n'amahanga ati FDL mu gifaransa yaravuze ngo se ni fantomatique ni mu kinyarwanda ugenekereje ni abazimu niba abazimu ubwo nuko ngo barapfuye kuko mu Rwanda twemera ko abagaruka ari abazimu n'abapfuye niba barapfuye ari abazimu ntabahari nicyo yashatse kuvuga muri icyo kiganiro kitararangira ministre muyaya ahita amuvuguruza ati oya ati barahari ariko barashaje perezida w'inteko arazamuka agiye i Bruxelles nababwiye ko bakunda kuva mu nama mu gitondo bakajya muri misiyo ni nk'abana bajya kurega ye kubwira Bruxelles, Paris, Londres, New York kubaha ya version yabo. U Rwanda ruratera n'ubu twagiye mu nama u Rwanda rufasha M23 u Rwanda ruza kutwiba. Aragiye yagezeyo ati aba FDL n'urwitwazo rw'u Rwanda ntabahari. Dufite abayobozi bane bakuru b'igihugu. Uhereye kuri Perezida wa Repubulika n'amabandi nta ideoloji bagira. Perezida w'inteko ntabahari n'urwitwazo rw'u Rwanda ministre w'ububanyi n'amahanga akaba ministre wungirije n'abazimu ntabahari ministre wa communication barahari barashaje ni ukubera iki abayobozi bane bakuru b'igihugu bashobora kuvuga imvugo enye zitandukanye kuri dosiye imwe bihatse iki bihishe iki ku bwanjye nuko bafite icyo bahisha abo bantu barahari ntabwo abayobozi bakuru b'igihugu bane bashobora kuvuguruzanya badafite icyo bashaka kuyobyamo uburari noneho rero kugira ngo hagire ubavuguruza BBC muri rwa rwego nk'uko ministre yavuze rwo kuringaniza igahamagara umuvugizi wa FDL akita ati nitwa kanaka ati turahanaha ati bavuga ko tudahari birabareba ati dufite intwaro tuzirwanaho tuza proteja tuzarwana ku mpunzi wowe nk'umuyobozi wa Kongo uravuga ko ntabahari cyangwa ari amabandi ariko abantu baravugira iwawe ko bahari ko ibyo uvuga ntibibareba
kandi koko mu gitondo bakaba batera bakagera no musanze bagasubirayo mu gitondo kandi ibyo binasubize umunyamakuru wambajije kuko barate nyine basubirayo ntago bamaze minota 5 ariko barangije barije ingenga bitekerezo barayifite barayikwira kwiza umuntu rero uzatinyuka kuvuga ngo ngo ntabahari ibyo biramureba nge ndasaba urubyiruko yuko bafata izo mvugo enyeshanu mbabwiye zivuguruzanya bakazishyira hanze hari ndi ntababwiye ntago nayibagiwe mbere y'ibyo byose president Tshisekedi yasuye za provinces zitandukanye akabonana n'abasirikare bakuru rimwe abagiye imbere ati mbambwira yuko mfite amakuru yuko abasirikare banjye bakuru bakorana n'imitwe yitwara gisirikare iyo diskuru irahari nongere mbibabwire nayishyize kuri Twitter ejo bundi babimubajije agiye Geneve Congo igiye kuyobora umuryango nako droit de l'homme yibagirwa ibyo yavuze bafite n'ukuntu bibagirwa vuba yibagirwa ko yavuze ko azi neza ko abasirikare bakuru bakorana n'iyo mitwe harimo na FDLR ndetse ko yanabakuyeho yabagize bakorera mitation arangije arabyitwaza ati jewe bavuga ko dukorana na FDLR nyamara abasirikare bakoranaga nayo nabavanyeho none se ko bavanyeho abo mu ngabo zawe abo bakoranaga bo muri FDLR bubite wabakozeho iki ese kuvanaho umusirikare mukuru n'umwungirije wenda ugasiga navuze ko ntazo ko babyita batayo n'ibyo byose ugende ugasiga abantu 600 bo ntagira icyo bakoraho cyangwa ngo bimuru bavane muri zone imwe bajyane handi hari icyo bihindura ariko ni muri urwa rwego yashaka kugaragaza yuko niba koko baranakoranye nibyo ndabyemera ariko ngiye nagize ibyo mpindura yo FDLR mvuga nta gaciro gifite ibyo ngibyo yabivugiye i Geneve iyo ufashe rero iyo diskuru ye avuga ati ndabizi ko bahari ugashyiraho ibyo ngibyo by'i Geneve nta nubwo bigusaba gukora commentaire bigusaba gushyiraho ya mavideo yawe gusa mwibaze uko muri hano dusohotse izo video zose mu kazi kwirakwiza nababandi bajya kuregera babibonye babyibazaho ababyibazaho kuko mwabikoze ariko ntimugiye ngo n'ubundi ubuse muri bwira aha ngaha handi kuvugira barimo barabitraduza ababa muri Congo niba biri guca kuri YouTube cyangwa biri guca ahantu hose haba n'izo nzego zose bivuze ngo rero niyo batunze agatoki u Rwanda babikora bazi icyo bakora babikora nkana reka noneho tujye mu bavuze ko FDLR hari si u Rwanda si Congo tugaragaje bo uburyo babivuga n'abandi kandi bakwiye guhabwa nabo agaciro koko byari mu nshingano zabo hari raporo yasohotse y'impuguke za z'umuryango w'abibumbye mwese uko muri hano ndavuga urubyiruko 99.9% muzi ko iyo raporo ivuga ku Rwanda na M23 niko mubizi ndabihamye ariko siko bimeze nibyo koko irabivuga kuko hari impamvu hari inyungu abantu babakurikiranye mwibaza impamvu raporo isohoka igihe kitageze nuko bari impamvu mwibaze impamvu basohora amapaje bashaka mwibaze impamvu ayo mapaje hari ibinyamakuru bahita bayahereza bikomeye ku isi ibyo bintu bitatu byuze bakamara kubikora biravugwa niyo wavuze iyabahanda wowe ntiwumvikana ariko kuba utumvikana bigusaba nawe gusubiramo buri munsi icyo nshaka kuvuga nuko iyo urenze iyo page biyemeje kuvuga u Rwanda na M23 noneho hakurikiraho FDLR na FARDC ndabizi ntimwari mubizi reka mbibabwire muze kujya kubishaka ntarirarenga mu bikwirakwize hose iyo raporo yavuze yuko umwaka ushize mu kwezi kwa gatanu mu 2022 ahitwa Pinga habereye inama iyobowe n'umukoroneri wa FARDC bavuze umwe ko hari n'abandi ngo ni Tokolonga niko yitwa irimo imitwe ya gisirikare yitwara gisirikare itandukanye harimo na FDLR kubera ko FDLR bavuga ba koroneri bari baje muri iyo nama Potifaro nande ni nindi zina ntago ndibuka ndaza kureho ndabyanditse barabanza baravuga ati iyi mitwe yose yaje guhera ubu ngubu ntimugomba kongera kurwana hagati yanyu mukoze koalisiyo barabyemera barabisinyira guhera nona muhite muduha abarwanyi 600 ubwo abasirikare baza kutubwira iyo ari 600 babita ngo iki bo guhita bafatanya na FARDC
kujya kurwanana M23 hanyuma mujye kurokrita abandi tubahe ibikoresho tubahe ibyo mukeneye byose dufatanye ibyo ngibyo no umuryango w'abibumbye ubivuga kubera iki umuryango w'abibumbye ubivuga niba twebwe ntitubisubiremo kandi twebwe nta wundi ubituvugira abandi bo bafite bavugira guverinoma Kongo iyo hashyizeho umurongo wo kuvuga M23 n'u Rwanda igira imana sinzi niba ari kugira imana cyangwa hari akantu bakoresha ariko bakabisa akaba ari byo basakuza nyamara hari n'urundi ruhande niba rero tumaze kubagaragariza ibyo abayobozi ba Kongo bavuga kuri FDR tubagaragarije ibyo Nations Unies zavuze kuki mwumva ko iyo Rwanda ruvuze ko rufite ikibazo cy'umutekano warwo rushobora guterwa n'abantu bo muri FDR mushobora kubishidikanyaho kuko n'abanyarwanda rimwe na rimwe bajya bashidikanya ubibonera muri za commentaire ubibonera mu byo abanyamakuru batubaza akaza akubaza wumva rwose afite ingufu yuko yashimishwa nuko yasohoka mu biro umubwiye yuko uti burya koko Rwanda rwasha M23 ariko ntazigera kubaza ku kibazo cya FDR kandi bashobora gutera bashobora kugera gute bashobora kubyigamba kuri ayo maradiyo n'ibiki byose n'indi miryango ishobora kubivuga bivuze ngo rero urubyiruko kuri ibyo ngibyo nababwiraga ayo madiskuru y'abayobozi ba Kongo ayo madi izo nyandiko za Nations Unies hari yakomojeho hari yo mbabwiye mujye mubihuza n'imvugo za guverinoma y'u Rwanda ntago dushobora kumva ukuntu president wa Repubulika ashobora kujya imbere y'inteko akavuga ati turiteguye ibikenewe byose birahari nimenya ko ari intambara iri mu nzira nzayirwanira kuri akabivuga wenyine niyo perezida yabivuze kucyumva ko nubisubira muri abakozi cyangwa uciye nk'amabere mu gihugu ni ikibazo njyewe kuva ntangiye akazi numva maze kubivuga inshuro enye mu magambo atandukanye kugeza naho mu itangazo rya guverinoma riherutse gusohoka ryasohotse abanyamakuru baje kubimbaza ngo kubundi mutajyaga muvuga ibintu nka biriya ngo kubera ko bavuze bati u Rwanda ruriteguye hari abasirikare ku nkiko intwaro zirahari kandi koko mwatembera mwareba nimugoroba cyangwa iki mugahura nabo bahari ariko kubera ko noneho bivuzwe n'ubuyobozi mukumva ko ari ikibazo ntabwo ari ikibazo abakongomani nabo bagomba kumenya ko nyine u Rwanda rwiteguye n'ikimenyimenyi iyo hagize uhirahira akarasa mu Rwanda cyangwa akarenga yagize imana asubirayo yagize ibyago arahagwa ejo bundi imirambo ibiri barayitwaye iyo barenze umupaka bakoresheje indege rimwe kabiri gatatu babona isomo ariko wagira ngo abanyarwanda cyane cyane urubyiruko nongeye nimivuge dufite isoni cyangwa se ntago turi fier cyangwa se twemera ko ibikorwa dukora ushobora gusobanura aho wajya hose tudakwiye kubikwirakwiza natwe mwumve yuko hari intambara ebyiri intambara y'amasasu no kurinda umutekano w'igihugu no kurinda abaturage no kurinda inkiko z'igihugu n'intambara y'amagambo kandi iyo ntambara y'amagambo nayo ni dangereux iyo ntambara y'amagambo nayo ni grave ntago tugomba gukomeza kuyihorera rimwe nigeze kujya kukazi ari mu gitondo kuko nkunda kuvuga umusekirite araza ari rukanka nkingurira asanseri noneho igihe irimeza turimo tuganira atari ko babahaye umwanya wo kuza saa tatu wowe uje hano saa moya isigaje iminota itanu gukora iki ndamubwira nta kazi ni kenshi ahe ati ndabizi ati njya nkubona muri RDC ati bakubonye bakuri gata ni atari ko se ndasubira muko yavuze ati ko mbona ari wowe na Yolande ni uko yavuze na Biruta ageze kuri perezida aramutsinda na his excellence ni uko yavuze ati ko mbona mwe mwenyine mu Rwanda y'amagambo nimwibaze simvuze ngo nishe bashobora kuba ari n'umusekirite wenda arimo arakora lisansi cyangwa yarayirangije ariko ni uko yavuze yaravuze ati mbona ari mwebwe bane mu Rwanda ni ikibazo dufite abafunksiyoneri ubwo nuvuga abantu b'injijuke dufite abo banyeshuri urwo rubyiruko muri za universite dufite
dufite n'abatoya muri secondaire twenda dore mu wa kane kuzamura kwezo mu wa gatandatu abo n'abantu bose bashaka kujya kuri TikTok n'abantu bashaka kujya kuri Twitter n'abantu bashaka kujya kuri YouTube n'abantu bashaka kujya kuri Facebook ibyo bintu nkuko abakongomane babikora bakabikora nuvuga ngo rero ingaruka ya kabiri muri no myaka 29 aho twebwe tuvuga yuko turi mu nzira nziza hari byavuye iwacu byambuka umukupaka biracyahari ntagira umuntu hano uri hano uba kuri Twitter cyangwa se kuri YouTube utambwira ko atararabonye inka zatemwe hano hakurya atararambwiye yuko atabona amashusho y'abantu barimo batwikwa barimo bahondagurwa cyangwa barimo bishwa twese turabibona ba nyarwanda bakunda kuvuga ngo ariko u Rwanda rwakora iki babaje se bakibaza twebwe nk'abanyarwanda nyine nge nk'umunyarwanda nakora iki icyo u Rwanda rwakorora gikora inama bajyamo gutabaza turabatabariza ayo mashusho turayafata ayo mavideo turayafata tukayashyira hamwe minisitiri w'ububanyi n'amahanga yakoze briefing mu bimenye ntabangaririmo ahamagara abambasaderi bose akaya projeta hariya akanababwira ati mugire icyo mubivugaho abenshi barimo aho tudasa tudafite urumwe baratukura nta kibazo babaza ariko akababwira ati ejo nibirengera ntimuzavuga ngo ntitwababwiye harabumva ko u Rwanda rwagakwiye guhambuka umupaka rukajya kubikumira ntibishoboka twaba tuguye muri wa mutego wo kuvuga ngo ha mubonye noneho bagiyeyo ariko gutabaza kubivugwa birakorwa buri munsi ni ngombwa rero kugira ngo bigire uburemere nuko namwe nk'urubyiruko mubigira ibyanyu namwe mukabivuga mukirinda wenda kuba mukagenzura kugira ngo hari kuko hari n'ibyo bashyiramo montage ariko reka tugaruke kuri izo mvugo iyo raporo ya Nations Unies nayo yarabivuze we guverinoma ya Congo turagusaba kutongera gukorana n'imitwe yitwaje intwaro barabyandika nta munyamakuru muzumva babivuga turagusaba kurwanya izo mvugo zishingiye ku moko zizangano zishingiye ku nkomoko abantu bari kugwamo raporo ya Nations Unies yarabyanditse ntago ari u Rwanda rwonyine rubivuga na Nations Unies zirabivuga noneho wenda abandi mubareke da abanyekongo mubareke abanyarwanda mubavuge muvuge iby'abakomeye ku isi bagenda bakwira ku isi namwe mubukwira ku isi bizafasha na ministre wacu runaka agiye muri misiyo runaka niba ministre wa transport agiye mu nama y'abaminisitiri ba transport nawe tumusaba yuko agenda nyine avuga ibya transport ntakamere nk'abakongomani umukongomani mbere yo kuvuga disikoro arabaza akavuga ati niyo bari mu nama y'umupira cyangwa se mu nama y'ibidukikije abanza kuvuga ko u Rwanda rutera Congo ari yaranja ako kantu kagomba kujyamo twebwe ministre wacu tuzamubwira tuti oya genda mu nama niba wagiye mu nama ya transport muvuga ibya transport ariko igihe muri gufata agakawa niyo ministre wa transport wo muri Australia aje akakubaza ati ariko bya bintu byonyine mu Rwanda na Congo bimeze bite harabavugaga ngo twebwe ntabwo tuvuga politiki ibyo ngibyo byararangiye niyo minisitiri amubajije agomba kuba afite amakuru agasobanura we ntagenda abishyira imbere nk'uko abandi babishyira imbere ariko niba amubajije agasobanura n'urubyiruko rero nuko bigomba kugenda numvise hano hari abahagarariye abandi ejo mugiye mu nama muri East Africa ya za university y'abanyeshuri bahagarariye abandi muri za university ubwo kuko uzagenda niba kubaza uwubi ku mutwe ngo ahantu biye ni politiki ngo ntibyandeba ngo muzabaze bamukuru arinda ibyo ngibyo ntabwo ari byo intambara tugomba kwifatanya tureke abasirikare bakora ibyabo ariko natwe tubafashe muri iyo ntambara ya communication ngiye kubaha ingero ebyiri z'ibyo abanyekongo bakoze muri iyo ntambara ya communication wumve ko bageze no mu bastari ejo bundi twoze tureba mu biro umufana wa Paris Saint-Germain arimo abwira abandi bafana ngo ariko ni gute ikipe yacu ikomeze kwambara visit Rwanda kandi agahita ashyira icyapa cyanditse ngo Rwanda is killing ni mwibaza abafana 180,000 bashobora kureba iyo message ntabwo bari buze gushakisha bo barareba Rwanda is killing hari abakongomani babyuka bafite ibyo byapa bakajya imbere ya stade kwari akura Arsenal abo dufitanye amasezerano na Paris Saint-Germain babiri barahagije bafite icyapa cyanditse Rwanda is killing bakagenda bakajya guhagarara aho abakinnyi binjirira umukinnyi nka Mbappe na Messi na Neymar uteranyije abantu bakurikirana nka miliyari 3
baramutse bagiye bakubwira president wabo batariko niba mwaragiranye na kontra amafaranga niba yasubize n'indishyi n'ibihano byose musubize ntawe dushaka kongera kwambara mu Rwanda nta risque ihari yuko iyo kontra bayisubiramo risque irahari ni ibintu twumva bikozwe n'abantu babiri n'umufana wa gatatu w'umuzungu utangiye kumva iyo mvugo atangiye kubyamamaza mu bafana turahongaho twego turaturane ejo nitwumva ngo visit Rwanda bazikuye ku makipe n'ukuntu bidutere ishema turi mu bambere babikoze abandi barimo baratwigana baza byina dumbolo muzumbirwa kandi kubisobanura bizatubera ikibazo ibyo no kubyitondera ubwo nababwiraga umukinnyi uwo niyo muri Paris Saint-Germain harundi w'umuzamu wa Marseille muzi ko ari makipe birakomeye mu France afite position yo kuvuga ko yabonye mikro avuga ko urwanda rutera urwanda rufasha M23 hari umuhanzi Maître Gims no mu kongomani ariko no mu star iburayi no muri America yanaririmbye kuri finale ya mondial ariko yagombaga kubanza kuza kuvuga ko president Kagame ari umucanyi biza kumenyekana bamuhaga supu ariko amayero 2600 yakubise ku mufuka ni miliyoni 600 z'amanyarwanda urumva aho bageze na Kofi mwigeze kumva bivuga uretse ko we nyuma yarongera avuga atari ko ni mu Rwanda rwiba 30% 70% yajya hasigaye ateka tuvuga ko 30% bayatwara yagaruye ubwenge ariko nawe nyuma yari yagashyizemo ariko bivuga we mu kinyabupfura ariko yageze aravuga atari ko niba batwiba 30% nta kibazo nitwe turangara 70% asigaragehe ariko mwumve yuko ni urubyiruko ni abastari abakuru ni abastari abatoya bose babigiyemo muri iyo communication nyaboneka rero ingaruka ya mbere twabibonye ku mpunzi ingaruka ya kabiri twabibonye FDL n'ingenga bitekerezo yabo irahari irahari naberetse uburyo ihari mu kuvuguruzanya kw'abayobozi naberetse uburyo ihari Nations Unies umuryango w'abibumbye urabihamya naberetse uburyo ihari abayobozi banyu baba bagisirikare baba bagisivili barabibabwira ministre amaze kubereka imvo n'imvano yayo yaragiye igwa hashashe ikwirakwiza ingengabitekerezo njyewe nabafashe urugero rumwe gusa kugira ngo mubyumve yaguye ahantu hari amoko ahuye na iwacu igwa ahantu hari umuco uhuye n'iwacu igwa ahantu hari ururimi n'urw'iwacu byari byoroshye kuhajyana ingengabitekerezo nziza cyangwa ingengabitekerezo mbi mubimenye rero izo ngaruka ebyiri kuri iyo ngengabitekerezo iwacu ziragabanyuka iwacu biri mu nzira nziza iwacu impunzi twabukuyeho ahandi buracyahari iwacu iyo FDL nta igihari ariko iragerageza guhungabanya umutekano wo mu Rwanda niyihinjiye wa mugani ntihatinda ariko ahandi iracyahari hanyuma rero tugarutse kuri ibi bya Rwanda hari icyemezo kindi cyafashwe cyo kubwira guverinoma ya Congo ngo ugomba kuvugana n'imitwe y'imbere mu gihugu ndetse ugomba gukora uko ushoboye ufatanyije na MONUSCO ufatanyije n'icyo bita mekanisme mukirukana imitwe y'inyamahanga y'abanyamahanga iyo mitwe abaperezida baraterana 6-7 bo muri East Africa bayivuga amazina baravuga ngo ADF igomba gushyira intwaro hasi kantonoma ikagenda Red Tabara igomba gushyira intwaro hasi ikagenda FDL foka igomba gushyira intwaro hasi ikagenda iyo abakuru b'igihugu bateranye na Tshisekedi arimo akanabisinya bakazanamo reka tugume kuri FDL turebe mwumva yuko baba bakina cyangwa ari abasazi mwumva yuko nta makuru bafite bahabwa n'abasivile n'inzego za zitanga makuru cyangwa n'inzego za gisirikare zihari zabya iza MONUSCO yamaze imyaka 20 ntimujya mubivuga ukibaze ntiwibaze ikikora East Africa irimo ihajya ihafite abasirikare mwumva yuko bafashe icyemezo bakavugamo FDL idahari ibyo bintu guverinoma ya Congo barabitegetse ariko uyu munsi ntabyirakora ahubwo iko kikora iki ni ugukorana inama nabo
ejo bundi hari yabaye turayivuga era nababaza abere hani goma muri Serena sasita z'ijoro n'imitwe runaka na FDL rihari bayemeza ko bagomba kugurana na inventory guhera kuri iteriki runaka kandi ibyo bitero biraba koko nokuvuga ngo rero irahari hari umwanzuro wafashwe usaba guverinoma Kongo ko irwanya iyo mitwe igasubira iwabo ahubwo icyo bakoze ejo bundi niki kwa gatano wigishize ministre w'ingabo yazanye igitekerezo kizavamo itegeko cyuko iyo mitwe ihindutse inkera gutabara ese ibyo nibyo babasabye muri resolution ya Rwanda ubu ngubu na abareserviste ministre arasohoka wundi utora communication arabyasasa ku isi yose mugenzi we nimugoroba aza kubyoroshya muyaya yabonye byacitse ati imitwe yose yose mai mfite urupapuro nshobora kuza kubereka aho hariho liste imitwe irenga 130 iyo tubivuga gutyo burya irahari urutonde n'umuza nibitushaka tuzarushyira kuri ku mbuga nkoranyambaga mujye muhitamo iyo mushaka uvuga uti uyu munsi ndavuga itanu uyamamaza abonye ko byacitse ministre mugenzi we yavuze yuko abo bose babaye inkera gutabara aratangira avuga ngo oya ngo udafite imyaka 18 ntazajyamo uwafunzwe cyangwa wahamijwe igihano ntazajyamo ariko ni hahandi ntago ari ibyo ngibyo iyi resolution maze kubabwira ya Rwanda yavuze ko mugomba kuganira n'imitwe yo mu gihugu hagati mukumva ibibazo bifite bigakemuka iyo hanze mukayirukana wowe kugira ngo uganire nayo uravuze uti mwinyishyize mu ngabo mbagize abareserviste ubu tuzaba tureba icyo bizatanga ubwo se wambwira yuko bagize abareserviste ufite gahunda yo gushyira mu bikorwa imyanzuro president Tshisekedi we ubwe yashyizeho umukono ntayo ntago mugomba gute byandi by'abanyarwanda ngo ihangane ngo turakeka oya ntabyo gukeka gahunda ikigaragara nuko nta gahunda bafite yo gushyira mu bikorwa ibyo babashyizeho umukono abantu bakibaza ati rero babagamije iki urugero rumwe ndabaha n'ururebana tubona icyo bagamije kuki bashaka intambara nibirebana n'amatora mu kwezi kwa 11 umwaka ushize njyewe nisomeye itangazo rya ministre wa communication asoza avuga yuko niba hataje amahoro muri kano gace ka burasirazuba bwa Congo nta matora azaba ibyo ngibyo biri mu nyandiko icyo gihe naribajije abanyamakuru bambajije ndabyibuka n'abanyamakuru bari baje kundeba ba RFI TV5 na France 24 baje kundeba iyo phrase yari hasi batayisomye barasoma bacishamo amaso tuganira ku itangazo none itangazo rirangiye ni nange wabajije ariko kuki iyi phrase yongeye umutayimbajijeho bati si ni dore mu yaya yavuze yuko nta matora azaba kandi ngo nataba ni ukubera u Rwanda bati se none wewe urabitubariza iki ni none se ko hasigaye amezi 13 wagira ngo ningero baye umunyamakuru ko hasigaye amezi 13 kuki ari kuvuga ngo amatora ntazaba kandi ku ruhande hari amasezerano ya Rwanda harimo ibyemezo 12 aramutse abishyize mu bikorwa nonaha amahoro yaza amatora akaba kukirukanyira kuvuga ko amatora atazaba nirukanyira gushyira mu bikorwa icyazana amahoro ngo amatora azabe baba ari imfura ntacyo bansubije ariko ndavuga nti nimubikata ntabwo muzagaruka muri minafete ntabyo bakase babishyizeho gutyo iyo ntabivuga nta muntu ari kubivuga ko guverinoma ya Congo umuvugizi wayo yavuze mu nyandiko mbere y'amezi 13 ko amatora atazaba ubwo ngubwo hashize iminsi perezida w'inteko ajya i Bruxelles burya nawe ko bivugira i Burayi aragenda avuga yuko niba intambara u Rwanda ruteza amatora atazaba byanditse muri Le Soir urubyiruko niba mushaka muze kumbwira aho biri iyo journal ndayiba ubwo twumvise ministre wa communication twumvise perezida w'inteko ejo bundi Tshisekedi perezida wa repubulika agiye Geneve kwakira bwa buyobozi bwabahaye bwa droit de l'homme niki kintu cyabereye isi avuga ejo bundi Macron perezida w'u Faransa yamusuye abisubiramo niba perezida wa repubulika abivuze ministre wa communication akabivuga perezida w'inteko akabivuga murabona amatora azaba niba se mutabivuze ngo mubikumire namwe muti bashaka intambara kugira ngo bazayitwaze amatora ntabe kandi
ibyemezo bishobora gushyirwa mu bikorwa ayo matora akaba n'amahoro akaza birahari nimutabisobanura nta munyamakuru w'umunyamahanga uzabibasobanurira nta munyekongo uzabibasobanurira ni twebwe abanyarwanda tugomba kubyivugira tuzi gusoma tuzi kwandika amatangazo asohoka mu gifaransa cyangwa mu cyongereza cyangwa mu ndimi zombi twanashyira no mu kinyarwanda ariko ibyo bintu bigomba gusobanurwa ngibyo rero aho bahera bavuga bati kuki aba bantu tubona badashaka gushyira mu bikorwa amasezerano bagamije iki reka twere kubitindaho ariko ndiye bitekereje avuga ati bishobora kongera amatora aramutse anyereye umwaka umwe imyaka ibiri ni manda iba yiyongereye ni iki cyatuma bishoboka ni intambara intambara ni ndu yitera ni urwanda ndongo responsable ninde urwanda amatora nataba sitwe gwa bakongomani rwose turarengana ni urwanda ruzaba rubiteye niba rero mwemeye yuko bakomeza kudushiga kudusiga icyo cyasha kandi dushobora kugaragaza yuko amatora ashobora kuba bashyize gusa mu bikorwa iyo resolution ni ikibazo dufite muri iyo ntambara ya communication urubyiruko rero nkaba nagira ngo twavuga byinshi ariko nari navuze ko niyemeza kubabwira ku ngaruka ebyiri z'ingenzi muri iyi myaka 29 twebwe twagiye tubona mu gihugu cyacu bigabanyuka impunzi zaragabanyutse ntabwo bivuze ko zashize u Rwanda rwakuyeho statut y'ubuhunzi amarembo arafunguye uwabishaka wese yaza ufite icyo yikeka inzego z'ubutabera zirahari ku birebana niyo ngengabitekerezo twavuze ibipimo twabibabwiye birahari ariko hakurya ibyo bintu biracyahari urubyiruko rero reka mpindira ahangaha andi makuru arambuye yaba ari kuri muri OGS yaba ari ahandi hose yaba mwatubaza twayabaha ariko mumenye ngo ni byiza iwacu mu Rwanda turi mu nzira nziza ariko ibyavuye mu Rwanda ibyakomotse mu Rwanda yabivuze ministre ati hari mu mateka yacu harimo ibibi n'ubwo ari bike byagiye handi birasakara biracyahari ingaruka turacyazibona cyane cyane nko kuri ibyo ngibyo by'ubwicanyi abantu bazira uko bavutse nasoza mbabwira yuko hari abayobozi abapolisi abahoze ari ba ministre ibyo nabyo nabishyize kuri Twitter yanjye bagiye bavuga izo mvugo baracyari mu kazi guverinoma ya Kongo yageze aho isaba ngo ari president ngo ndasaba abaturage ku isi institution na guverinoma iyo ariyo yose waba afite ibimenyetso by'uko izo mvugo zihari abiduhe nafashe ya video nababwiye twize gukora ministre w'ubanye n'amahanga yeretse ambasaderi mbishyira iruhande rw'iyo discours ya Tshisekedi mu minsi ibiri yarirebwe ibihumbi ijana ndishima ngo nabo bantu ibihumbi ijana babirebye ahubwo ngiye kwa muyo nsanga yavuze ikintu gitakirirwa n'abantu ibihumbi 500 bo nkagira ishyari ariko ntavuga nti nta gucika intege ntimucike intege rero kuba mbagaragarije ko guverinoma ko idashaka gushyira mu bikorwa kuko ku rundi ruhande abayobozi bo muri kano karere ibyemezo bafashe bo bari kugerageza kubishyira mu bikorwa byanga bikunze murakoze